nizere ko mumeze neza, abatameze neza namwe Imana iborohereze. Wagiye mu kazi mugabo umugore yasigaye mu rugo nta kazi afite, menya gutaha utuje, munye ntumwoke inabi. Rero ibintu ushobora gukora kugira ngo urugo rwawe rube ijuru ritoya ni ibintu biri aho ngaho, biroroshye. Ushobora gusanga ubikora, ushobora gusanga utarigeze unabikora na rimwe, ariko ubu ngubu ushobora kubikora urugo rwawe rukahinduka ijuru ritoya. Kubakira urugo ku kinyoma ni nko kwanga gukanda ikibyimba kandi ushaka yuko gikira. Ibyo bintu birasekeje. Hi guys, welcome back to our channel. Nizere ko mumeze neza, abatameze neza namwe Imana iborohereze. Ndabasuhuje nkuko mubibona, njye ndi hano ndi Rahabu, iyi channel yacu Bonheur and Love Family. Nishimiye kubagezaho ikiganiro uno munsi kubera yuko mbakunda kandi mbishimira, mbatekerezaho iminsi yose. Ndabasuhuje rero abapapa, abamama, abasore n'abakobwa, mwese ndabasuhuje. Nizere ko mukomeje kugubwa neza aho muri. Abatameze neza n'ukuri Imana iborohereze, ndongeye mbisubiramo, Imana iborohereze. Ngenda aho meze neza nta kibazo, ubuzima buragenda nta ribi. Rero guys, uno munsi ndashaka kugira ngo tuganire ku kintu cyitwa urugo ni ijuru rito. Tujya twumva nyine abantu bavuga ngo urugo ni ijuru rito. Ushobora kwibaza ati urugo ni ijuru rito mu buhe buryo? Ese nakora gute kugira ngo urugo rwanjye rube ijuru rito? Njye rero ndashaka nyine kugira ngo mbabwire ibintu umuntu ashobora gukora kugira ngo urugo rwe rube ijuru rito. Guys, ubundi nk'uko bisanzwe uko tuzi ijuru, ijuru uko turizi, ntekereza ko nimba uko mbitekereza namwe ariko mubitekereza simbizi, wenda buri muntu wese afite uko abitekereza. Ushobora gutekereza ijuru mu buryo bwawe, gusa njye mba numva mu ijuru nyine ari ahantu heza, haba amahoro, haba nyine nta bintu by'amahane abayo, nta bintu by'akavuyo. Nyine mu ijuru nyine urumva ahantu hatuje mbese. Rero kugira ngo bavuge ngo urugo ni ijuru ritoya, turugereranya muri ijuru ritoya niko nyine abahanga babivuze. Urumva nimba mu ijuru nyine ariko haba hameze, ubwo noneho mu rugo naho bigomba kuba bimeze nk'ako, ariko wenda bito kuri ibyo, kubera yuko nyine hano ho turi mu isi birumvikana. Rero ibintu ushobora gukora kugira ngo urugo rwawe rube ijuru ritoya ni ibintu biri aho ngaho, biroroshye. Ushobora gusanga ubikora, ushobora gusanga utarigeze unabikora na rimwe, ariko ubu ngubu ushobora kubikora urugo rwawe rukahinduka ijuru ritoya. Ikintu cya mbere nakubwira, ugomba kumenya ko nta muntu w'intungane ubaho muri ubu buzima. Umuntu wese arakosa, turi mu isi umuntu wese arakosa. Umuhanga umwe yaravuze ngo n'intungane bwicume karindwi. Rero ntumve yuko umuntu mubana ari umutagatifu, ntumve yuko umugabo mubana ari umutagatifu, ntumve ko umugore mubana ari umutagatifu. Umuntu wese arakosa. Icyo ngicyo nukimenya, ukamenya ko nta muntu w'intungane ubaho kuri iyi si, bizagufasha nyine nubona umugabo yakoshije cyangwa umugore wawe yakoshije, ntabwo uzahita nyine uvuga ati ngo ibi ni biki, usanga nyine ujya kwisenyera urugo. Ugomba kumenya ko nta muntu w'intungane ubaho kandi abantu bose barakosa. Ikindi kintu ugomba kumenya, nimba koko tuzi ko nta muntu w'intungane ubaho muri ubu buzima, ugomba no kumenya kugira gute gusaba imbabazi. Gusaba imbabazi ni ikintu cya mbere ziko gifasha, ariko kikanagora. Sometimes kiragora ku bantu bamwe na bamwe, ugasanga umuntu azi yuko ariwe yakosheje, ariko ugasanga gusaba imbabazi nyine ni ibintu bimugoye. Guys, ugomba kwihangana ukiga gusaba imbabazi, nyine ukamenya yuko nimba wakosheje ugomba gusaba imbabazi, mutiriwe nyine mutangira gutongana bavuga ngo niwe wakosheje biki n'ibiki. Ukamenya gusaba imbabazi uwo mwashakanye. Ibyo nabyo birafasha kugira ngo urugo rwanyu rube ijuru ritoya. Ntabwo ushobora gusanga mufite intonganya igihe umugore yemeye gusaba imbabazi umugabo we igihe yakosheje. Ntabwo ushobora gusanga mufite intonganya igihe umugabo yemeye gusaba imbabazi umugore we igihe yakosheje. Mbese nyine mwibera mu mahoro gusa, ariko ntimukabigire umuco. Usanga buri muntu wese usanga nyine ukoze amakosa ngo nihande wende gusaba imbabazi. Ugomba nyine kwitwararika. Yego ntazibana zitakumanya amahembe, ariko ukamenya ko nimba hari ikibazo kivutse ugomba gusaba imbabazi.
ikindi kandi ugomba kumva vuba ndetse ukirinda n'urusaku mu rugo, cyane cyane akenshi usanga abagore twebwe tubwirwa nitwe ba nyir'urugo, nushaka kuzana ibintu nyine byinshi ubundi akenshi usanga urugo rupfira hehe ku mugore. Nimba umugore atagize kwihangana urugo rwe rurasenyuka, umugabo wawe nagira ikintu akora ukabona birakubangamiye ugashaka guhita usakuza, icyo gihe rwose uraba uri kwisenyera urugo. Ahubwo tuza uceceke urucurumire, hanyuma nyine ukamuganiriza gute mu kinyabupfura, kuko twese turabizi abagabo bakunda ikinyabupfura, abagabo bakunda umuntu bubaha, abagabo ntabwo bakunda umuntu uvugira hejuru usanga nyine kumusakuzaho. Oya, dukwiye kugira gute, nanjye nishyizemo abagore dukwiye guca bugufi, tukamenya kubaha abagabo bacu, tukamenya kumva vuba. Nimba hari ikintu akubwiye ukamenya kucyumva vuba, nimba wumva bidasobanutse wicare utuze ugisesengure, uvuga ati se biri kumbwira nibyo cyangwa, ariko ntitumusame hejuru ushaka nyine gutuma umuhakanya ako kanya. Oya, ugomba kubanza kubitekerezaho ngo utari wabyumva neza, hanyuma nka nimugoroba mwaba mwicaye ukamuganirizaho ukamubwira ati ese kuri byandi twavuzeho, hanyuma nyine nawe akabona yuko wamubashye kandi kwimenya kubwira wabitekerejeho neza mbere kugira ngo ugire comment uteraho. Ibyo nabyo bizagufasha kugira gute, bizagufasha gutuma urugo rwawe ruhinduka ijoro ritoya. Ikindi cya gatatu, ntuzigere nyine uhangana n'umugabo wawe. Nibyo nakomeje mvuga rwose, guhangana n'umugabo ugasanga nyine ikintu cyose umugabo avuze ugashaka guhita umupinga umuhakanya. Oya, ntuzigere uhangana rwose n'umugabo wawe. Bagore twebwe tubwirwa ni twebwe ba mutima w'urugo. Urumva, nimba ndi umutima w'urugo, hanyuma urugo nimba tuzi ko umutima w'umuntu iyo uhagaze umuntu aba yapfuye, cyangwa se umutima utari gutera neza umuntu aba afite ikibazo. Rero nimba ndi umutima w'urugo nkaba ntari kwitwara neza, nkaba ntari gukora neza, urugo rwanjye niko ndi kurusenya, ndi kurwica. Mu yandi magambo, tugomba kumenya ko turi umutima w'urugo, hanyuma tukitwararika kugira ngo urugo rwacu rube ijoro ritoya. Ikindi kandi, ntuzigere ugerageza kugaragariza uwo mwashakanye yuko umurusha kugira gute, umurusha gukora inshingano. Ugasanga nyine umuntu ariyumva akavuga ati ntahari rwose ibintu ndabizi ntabwo byagenda neza, ntahari mu rugo ntabwo babaho. Nimba uri nk'umugabo ufite umugore wawe adakora, ntabwo ari byiza yuko umwereka yuko nta kintu amaze mu rugo. Nimba nawe wagiye mu kazi, nawe yasigaye mu rugo, hari ibindi bintu arimo arakurikirana, hari ibindi bintu arimo aritaho. Rero ntabwo ukwiye kumuca amazi uvuge ngo nta kintu nyine amaze, cyangwa se umwereke yuko ngo adahari, ngo udahari ko nyine atabaho. Oya, ntabwo ari byiza. Ibyo nabyo bituma urugo rwanyu rusenyuka. Ariko nimba wagiye mu kazi, umugabo umugore yasigaye mu rugo nta kazi afite, menya gutaha utuje, ntumwoke inabi. Umugore nawe uri mu rugo nyine usigare witwararika neza, ukora ibintu byose ushyire ku murongo, ku buryo umugabo nataha ajya mu rugo agasanga kuko ntabwo uri imburamukoro. Ibyo nibyo birashimisha cyane, nabyo bituma urugo rwanyu rukomeza kuba ijoro ritoya. Ikindi kintu ugomba kumenya, ugomba kwirinda kubeshya. Kubeshyanya mu rugo ni ibintu bituma nanone urugo rushobora kuba rwasenyuka. Ugomba kwirinda ikintu cyitwa ikinyoma, kuko rwose kubakira urugo ku kinyoma ni nko kwanga gukanda ikibyimba kandi ushaka yuko gikira. Ibyo bintu birasekeje, kwanga gukanda ikibyimba kandi rwose urashaka ko gikira. Rero ntabwo ukwiye kubakira urugo ku kinyoma, mukwiye kubaho mukabaho nyine mu mucyo, nta bintu byo kubeshya. Nk'ubu ushobora kubeshya uwo mwashakanye, nyuma ugasanga igihe kirageze akavumbura yuko wamubeshye. Ibyo bintu birababaza pe, birababaza cyane. Ntabwo ndi gushaka gutanga ingero nyinshi cyane, gusa hari nyine nk'urugero ngiye mfite nshobora kubabwira. Ugasanga wenda umugabo wawe murabanye hashize igihe, ukagira nk'inshuti iyo mwigeze gukundanaho ikaza kugusura, then
ukabisha umugabo wawe, mugasanga umugabo wawe arabivumbuye. Ibyo bintu ukuntu bibabaza, bishobora no gutuma urugo rwawe rusenyuka. Rero mujye mwirinda kubeshyanya rwose, mubwize ukuri, kuko n'ubundi ushobora kumubwiza ukuri bikarangira ukora kwikuriye ahandi. Ibyo bintu rero bishobora kuzagusenyera urugo. Mwirinde kubeshyanya, twubakire ingo zacu mu mucyo no mu mudendezo. Ibyo ngibyo rwose bizadufasha. Hanyuma akandi kantu ugomba gukora mu rugo umugore kugira ngo urugo rwawe rube ijoro ritoya. Nababwiye urugo abagore ni twebwe nk'inkingi ya hariya bavuga ngo iki sinzi neza, ariko nyine abagore icyo nshatse kuvuga ni twebwe tugomba kubaka urugo rwacu kugira ngo rubeho neza mu mahoro. Rero umugore ugomba kumenya ibiryo umugabo wawe akunda. Ugomba kumenya ibiryo umugabo wawe akunda, byibura ukabiteka nka kabiri mu cyumweru, kugira ngo umugabo nyine arusheho kwishima. Ibyo nabyo biramunezeza, nyine abona yuko umuzirikana, abona yuko umuzi, biramushimisha. Rero ugomba kumenya umugabo wanjye akunda iki. Nimba mufite ubushobozi ukabihaha, ariko nimba ntabwo mufite, n'umugabo aba abibona yuko nta bushobozi, ntabwo yagucira urubanza. Nimba wenda umugabo wawe akunda ibijumba, ukavuga ati buri gihe ibijumba niyo n'ikiribwa kitagoye kuba wabona, twebwe tubigura 500. Ibijumba bya 500 biba ari byinshi, urumva. Rero ushobora guteka ibiryo, buri uko utetse ibiryo ugashyiraho ikijumba kimwe. Umugabo arabikunda akabyishimira, biterwa n'icyo umugabo wawe akunda. Ubwo n'urugero nari ntanze. Ariko bitabujije ko namwe bagabo mukwiye kumenya ibyo abagore banyu bakunda. Nimba wagiye ku kazi, nimba uzi ko umugore wawe akunda akayawurute, ushobora ukamutahana nka rimwe mu byumweru bingahe. Nimba uzi ko umugore wawe akunda ibiraha ukabimutahanira. Ibyo nabyo biranezeza cyane, bituma urugo rwanyu rukomeza nyine kuba ijoro ritoya, mukiberaho mu munezero, ibintu ari amahoro, nta bibazo byinshi biba mu rugo rwanyu. Rero bagore tugomba nyine kumenya, namwe bagabo mugomba kumenya ibyo uwo mwashakanye akunda ukabimukorera. Akandi kantu nanone, wowe wageze mu rugo mbere mu bashakanye, nimba ari umugore watashye mbere avuye ku kazi, cyangwa se nimba ari umugabo watashye mbere avuye ku kazi, menya kwakira uwo mwashakanye, umwakirane urugwiro. Nimba gusanze mu rugo, mufungurire, umuhobere, mbese nyine abone yuko umwishimiye, umwakirane urugwiro, aze mugere mu rugo, umuhereze akamambirize, nimba nyine ari ibishoboka nta kibazo, cyangwa se biterwa n'umuco w'iwanyu, ariko nyine akabona yuko umwitayeho. Ibyo biramunezeza cyane. Ibyo ngibyo ntabwo bivuga ko umugore gusa ubikora, n'umugabo ashobora kubikora bitewe n'uwageze mu rugo mbere. Cyangwa se nimba wenda umugore yasigaye ku rugo, umugabo yataha, umugore ukamenya kumwitaho, ukamuhobera. Mbese nudahobera umugabo wawe, akagenda akahagera hariya agahura n'abandi bazi guhobera, bakamuhobera, bakamugutwara, ntuzandenganye, uzabwira ngo sinakubwiye. Ugomba kumenya guha keya umugabo wawe, umuhobere n'uwawe rwose. Ibyo ngibyo nyine nabyo bikomeza gutuma urugo rwanyu ruba ijoro ritoya. Hanyuma mugore, niba umugabo wawe arakaye, irinde gushogozanya nawe, ahubwo wine tuza. Ibyo ngibyo nabivuze, n'ubundi ugomba nyine icya mbere ubundi ku mugore ni ugutuza, ni ugucisha makeya. Nta mpamvu yo kugira ngo udushwamanduka usanga urasakuje, kandi wenda rimwe na rimwe ugasanga ni wowe uri mu makosa. Akenshi usanga abagore turi mu makosa, ariko nanone ntabwo ari byiza ko uhita usakuriza hejuru. Nimba umugabo arakaye, icyo ushinzwe ni ikintu kumuturisha. Shaka ikintu ukora kugira ngo atuze. Nimba ari wowe wakosheje, shaka ukuntu ugerageza, ushobora guhita utegura nk'akantu runaka uzi ko umugabo wawe akunda, kugira ngo umusabe imbabazi, ukamuturisha, urugo rwanyu rukomeza kuba ijoro ritoya. Ikindi kintu gikomeye cyane nanone ugomba gukora kugira ngo urugo rwawe rube ijoro ritoya, inshuti yanjye, ntuzigere wifuza kugereranya urugo rwawe n'izindi ngo tugenda tubona nyine ukifata njyewe Rahabu nyine nkagereranya urugo rwanjye wenda n'urwa mugenzi wanjye duturanye, kuko mbona ngo ni abakire, cyangwa se ngo ubwo rero bafite imodoka twebwe ntayo dufite, ugasanga ntangiye gusakuza ku mugabo wanjye. Ibyo ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza na gatoya. Twige kunyurwa niko tubayeho mu rugo.
iga kunyurwa n'ibyo mutunzi wawe iwanyu. Ntukifuze kugereranya rwose urugo rwawe n'urwa mugenzi wawe, ugasanga niba mwagiye gusura ahantu uri kumwe n'umugabo wawe, mugezeyo ubona televiziyo bafite, ubonye akabati bafite, uravuga akabati kariya kabati ni keza. Akenshi ibyo ni ku bagore, ubwo turabizi. Ugasanga utashye kubwira umugabo wawe, sheri iwacu tuzabona natwe kariya kabati, sheri iwacu intebe zacu tukazazigera kuriya. Ibyo ntabwo ari byo rwose, ibyo bintu birasenya, bituma umugabo abona yuko ibyo mutunze bitakomeza, kandi rwose ibyo bintu biramubabaza. Nawe utekereje neza ugashyira muri ubwenge byakubabaza. None se nimba aribwo bushobozi afite, ibyo mwakoresheje nimba aribwo bushobozi afite, kuki wumva wamwuka inabi, cyangwa se kuki wumva wamuhatiriza kuba yagira yagura ibindi? Oya, ibyo ntabwo ari byiza. Mureke tugerageze kwirinda kugereranya ingo zacu n'iz'abandi. Ibyo bizadufasha kugira ngo urugo rwacu rujye rutoha. Ninyurwa n'ibyo afite, ukanyurwa n'ibyo ufite, urugo rwawe ruzarusha rutoya, urugo rwanjye ruzarusha rutoya. Ntabwo bigoye kwiremera rwose ijuru mu rugo rwanyu, ni ibintu byoroshye, ni ibintu byoroshye cyane. Ikindi kintu nari nibagiwe nanone kubabwira ku bantu mwabyaye, cyangwa se ku bantu turi kubyara vuba ngaha nkanjye mfite agahinja, ntabwo rwose ari byiza ko ufata umwana ubyaye ejo bundi ugashaka kumurutisha umugabo wawe mumaranye igihe. Ibyo ntabwo ari byiza. Niyo gutanga urukundo ku mwana, kuko ibyo bintu ni inshingano zawe mugore, ariko umugabo ni inshingano zawe za mbere. Ugomba kumuha urukundo nk'urwawe usanzwe umuha. Hari igihe usanga umubyeyi abyaye, ugasanga umwana nyine, ugasanga umugabo ahise ajya hasi, ugasanga umugore yibagiwe umugabo we, urukundo rwose yari ifite agahita aruhundagaza ku mwana. Nukuri ibyo ntabwo ari byiza, bisenya ingo nyinshi. Ugasanga nyine umugabo biramubabaza, akaba yashaka no kuba yajya ahandi kugira ngo arebe ko yabona abandi bamwitaho. Rero mugore ufite umwana, irinde kurutisha umwana wawe umugabo wawe. Umugabo wawe niwe wagukunze, iyo mutabana ntabwo uba warabonye uwo mwana. Rero tumenye ko nimba kuko mfite uwo mwana yaturutse ku mugabo, ngomba kumukunda mbere, hanyuma umwana nawe agakurikiraho, ntasumbishije umugabo wanjye umwana twabyaranye. Birakwiye rero n'abagabo ndabizi bakunda abana babo. Bagabo namwe mwirinde kugira gute kuba wahita usumbisha urukundo wakundaga umugore ugashyira rwose ku mwana wawe. Oya, ntabwo ari byiza, bibabaza abagore. Nimba uko mwakundanaga mbere mutarabona umwana, ariko mukomeza mukundane, hanyuma n'umwana nawe mukunde, ariko urukundo rwanyu ntirujye kinanira umugabanaho bitewe n'uko umwana yaje mu rugo rwanyu. Ndumva ari ibyo ngibyo. Gusa ikintu nyamukuru ntasoza mbabwiye, urugo rwubakirwa ku masengesho. Iyo usenze ugasenga Imana nayo iraza ikaba hagati yanyu, ugasenga Imana ukihamagara ikaza ikaba hagati yanyu. Imana ubundi mbere na mbere, Imana niyo ya mbere, kugira ngo urugo rwawe rubeho neza, urugo rwawe rubeho umutuzo. Byose ushobora kubikora, ukabikora ariko utasenze, ntabwo ushobora kubona amahoro mu rugo rwanyu. Rero umuntu uwo ari we wese akwiye kumenya yuko Imana ariyo ya mbere agomba gushyira mu rugo. Kuva mu gitondo kugera nimugoroba, Imana igahora ari iya mbere mu rugo rwanyu. Ibyo ngibyo bizafasha kugira ngo urugo rwanyu ruhinduke ijoro ritoya. Mujye musengera ingo zanyu, abagabo basengera ingo, abagore basengera ingo, ugasengera n'abana bawe. Mbese nyine Imana ikaba iya mbere hagati muri mwebwe. Hanyuma ikintu mukumvirana, mukagirana inama ko umugore ni umufasha w'umugabo, n'umugabo nawe agomba gufasha umugore we mu bundi buryo. Mbese nyine hakabaho uburinganire n'ubwuzuzanye mu rugo rwanyu. Murakoze. Ndumva ari ibyo ngibyo nabateguriye. Nimba wumva unyuzwe n'iki kiganiro, urakora subscribe hano hasi, kandi no ukazongera kugira ngo ubutumwa butazajya bura gucika, buzajya bunyura kuri ino channel yacu. Ndabashimiye mwebwe twatangiranye kino kiganiro, mukaba munasozanyije nanjye. Ni ukuri ni iby'igiciro gikomeye cyane. Ndabakunda, muri inshuti nziza. Ndagira ngo usharinge nyine buno butumwa, hanyuma bugere ku bantu bose, kuko ntekereza yuko byafasha uburebye uwo ari we wese. Ese urebye ino video usanze urugo rwawe ari ijuru ritoya cyangwa
muri comment mubimbwire, nimba hari icyo nibeshyeho no muri comment mubimbwire, nimba hari icyo ntavuze muri comment mubyongereho, hanyuma dukomeze kubaka ingo zacu mu mutuzo n'umudendezo usendereye. Nakoze, ndabakunda cyane, ibihe byiza mu minsi yanyu yose, Imana ijye ibishimira, kandi icyo mbasabira ni uko urugo rwanyu rwahinduka ijuru ritoya, ukaba mu mahoro n'umunezero. Ibyo ni byo mbasabira mwese, ndabakunda cyane. Bye, ciao ciao.